Yo guys, turabizi ko filime yacu Ibanga noneho yafashe indi ntera. Ese Dete ko mubona ko atazapfa kuva kuri Niyori? Dete turabizi ko akizinga kuri Niyori. Ese Niyori we azagira ubwenge ryari ku buryo azamenya ukuntu yikura kuri Dete? Ese murabona bizakunda? Guys, Niyori turabizi ko ubunyacyaro bumurimo. Niyori turabizi ko atazagira ikintu na kimwe yigezaho kuri Nyambo akiri kumwe na Dete. Ese guys, Niyori wamugiriye inama? Nibura umukunzi w'Ibanga, ndagusaba kugira ngo usige igitekerezo cyawe, kandi niba aribwo bwa mbere wabigeze hano kuri Venke Empire, ndagusaba kugira ngo usige ukoze subscribe, ndetse unasharinga kuri bagenzi bawe bake ufite, nabo babashe kubona ubutumwa bwiza buba muri filime yacu Ibanga. Guys, Niyori we turabizi ko ubu ngubu nta kintu afite cyo kuba yakora. Turabizi ko Niyori ubu ngubu ibintu byose ari gukora ari kubibwirwa na Dete. Turabizi ko Dete agakino kose ari we ukarimo. Ese Niyori muri kubona arakora iki mu gihe akiri kumwe na Dete? Muri kubona Niyori arakora iki mu gihe agishudikanye na Dete? Guys, nibura umukunzi w'Ibanga, ndagusaba kugira ngo usige ibitekerezo byawe kuri filime yacu Ibanga. Ese guys, ko tubona Mutesi we yaje gusura Nyambo we, ubwo icyamuzanye yaba ari iki? Ese Mutesi ntabwo mubizi ko nawe ashimishijwe no kuba Niyori yatandukanye na Nyambo? Ese Mutesi yabaje kureba ukuntu Nyambo ukuntu ameze, nimba kuba yaratandukanye na Niyori byaramubabaje cyane? Guys, nibura umukunzi w'Ibanga, turabizi ukuntu mudukunda, kandi nibura umukunzi w'Ibanga, murabizi ukuntu tubemera cyane. Rero guys, ndagusaba kugira ngo ube watanga ibitekerezo byawe kuri filime yacu Ibanga, dukomeze tugende mu zindi behind zose zikurikira. Niyori we ubu ngubu ari mu gihirahiro. Niyori turabizi ko ubu ngubu nta mahitamo afite. Ese Niyori gutandukana na Nyambo, ndetse gutandukana na Dete uri hariya, Niyori azafata ikihe cyemezo? Ese Niyori uko tubona gufata icyemezo cye byamunaniye, azakora iki? Rero guys, Niyori kugira ngo abe yabona ikintu yakora, ategereza ibitekerezo byanyu. Arasabwa kugira ngo mube mwamugira inama abone ikintu yakora. Rero nimba uri umukunzi w'Ibanga, ndabasaba kugira ngo usige ibitekerezo byawe hasi aho, ube wagira Niyori inama y'ikintu yakora kugira ngo abe yabasha kuba yacika Dete, abe yabasha kugira ngo yatandukane na Dete, abone ukuntu yasubirana na Nyambo wiwe. Guys, nimba uri umukunzi w'Ibanga, murabizi ukuntu tubemera cyane, murabizi ukuntu filime yacu Ibanga imeze, murabizi ukuntu filime yacu Ibanga kugira ngo Niyori na Nyambo urukundo rwabo rutarimo, murabizi ukuntu tubihira cyane. Ese guys, ko episode yacu yarangiye, Niyori murabona episode y'uyu munsi araza gukora iki? Ese Dete ibyo yamusezeranyije yaba agiye kubikora? Ese Dete ko yasezeranyije Niyori ko araza gusaba Nyambo imbabazi, akamubwira ukuri kose, Nyambo yaba agiye Dete yaba agiye gukora noneho icyo gikorwa cy'ubutwari? Guys, reka dutegereze episode ikurikira filime yacu Ibanga, turebe nimba Dete yava ku izima akabwiza ukuri Nyambo. Guys, rero nimba uri umukunzi w'Ibanga, ndagusaba kugira ngo tube twaganira kuri filime yacu Ibanga. Ese guys, wowe iyo urebye Niyori umubona ute? Ese iyo urebye Nyambo we umubona ute? Ese iyo urebye Mutesi uri hariya we umubona ute? Ese urebye Dete umubona ute? Ese iyo urebye Ive we umubona ute? Guys, impamvu zabo bose turabizi ko bababajwe n'urukundo rwa Niyori na Nyambo. Turabizi ko abo bose baba bashaka kugira ngo Nyambo abe yatandukana na Niyori. Guys, niba uri umukunzi w'Ibanga rero, ndagusaba kugira ngo ube watanga ibitekerezo byawe, ubundi dukomeze tugendane mu zindi behind scenes zose zikurikira za filime yacu Ibanga, ndetse dukomeze tugendane ku zindi episodes ziri gukurikira kuri filime yacu Ibanga. Kandi niba uri umukunzi wa Miss Nyambo, ukaba uri umukunzi wa filime yacu Ibanga, ndetse ukaba uri bwa mbere waba ugeze hano kuri Venke Empire, ndagusaba kugira ngo ntugende udakoze subscribe, kugira ngo dukomeze tugendane mu zindi behind scenes zose zikurikira za filime yacu Ibanga. Kandi ndagusaba kugira ngo ntugende udatanze igitekerezo cyawe kuri filime yacu Ibanga, ubundi ube wabasha kuba umunyamuryango wa filime yacu Ibanga wuzuye. Guys, rero murabizi ko twebwe tutajya dutinda mu magambo. Ndagusaba kugira ngo usige ukoze subscribe hano kuri Venke Empire, ndetse unatanze ibitekerezo, dukomeze tugendane mu bikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi. Ndabakunda cyane, muri abantu b'agaciro.